twongeye kuguha ikaze wowe udukurikira aho waba uherereye hose. Aka ni akanya tugiye kwereka uburyo ushobora kugurisha USDT kuri Binance. Hari benshi bagiye babitubaza, niyo mpamvu aka kanya tuje kugira ngo turebere hamwe uburyo ushobora kugurisha coins, cyane cyane turibanda kuri USDT hano kuri application ya Binance. Nini application? Twavuga ko ikora akazi kabiri. Akazi ka mbere ikora nka exchanger, ndetse bwa kabiri gakora nka wallet. Niyo mpamvu uzasanga hari abakoreraho trading, hari n'abayikoresha nko gustoringa ndetse n'ibindi nk'ibyo wallet nka za Coinbase cyangwa blockchain n'izindi wallet zikora cyangwa za trust wallet, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ukifungura ubona ko ifitemo ibintu byinshi cyane, ariko vuba aha tuzafata umwanya wo kugira ngo twige ino application neza muri rusange ku muntu wese waba wumva bishaka. Namwe uko niba mubikeneye ko twabikoraho, mushobora kubitugaragariza muri comment mukatubwira yuko mukeneye ko koko twabikoraho, kugira ngo duhite tunabishyiramo akabaraga kuko tubona ko hari abantu babikeneye. Akandi icyo tugiye kwibandaho ni kuba wagurisha USDT, kuko nicyo twagiye dusabwa cyane. Urabona ugifungura application hano uhita uhingukira kuri homepage nkuko turi kubibona hano. Hano ni kuri home. Hari n'indi tab ya kabiri ariyo market, hakaza trade, hakaza features ndetse na wallet. Twe tugiye kugurisha tugiye gukoresha feature ya wallet, ntago turi bujye handi hantu kuko nta bindi dukeneye, ibyo dukeneye biri muri wallet yacu. Uraza kuri hano handitse wallet, kuko ni naho coins ziba zibitse. Hano kuri wallet yanjye urabona ko mfiteho USDT 9.6 zihwanye na Bitcoin 0.00041390. Ariko zino ziri muri overview, bivuze ngo overview ibikombirinye iziri kuri spot ndetse n'iziri kuri funding nkuko turi kubona hano hejuru. Hano hambere hari akariho overview, aka kabiri kakaba ari spot, aka gatatu kakaba ari funding. Ino overview ibikombayininze spot ndetse na funding icyarimwe. Zino USDT ziba ziri ahantu habiri nkuko turi kubona hano hasi. Aha gutye urabona ko hambere ni spot, hariho amadolari 9.54. Aha kabiri ni funding, hariho amadolari 0.055885. Ndetse uramutse unakoze hano hejuru handitse spot, niho turi buze gusanga ko dufiteho ya madolari 9.54. Twakora hano nanone iruhande rwaho handitse funding, tukaza gusanga ariho hari ya yandi 0.055993. Kugira ngo tuyabikoze rero, ni byiza ko tuyabikoze tuyakuye kuri funding akava kuri spot. Niyo mpamvu tugiye gufata ano madolari 9.54 ari kuri hano kuri spot, tukayashyira kuri funding kugira ngo tuyabikuze tunabikurize hamwe. Kuyakuraho rero tuyashyira kuri funding ntago ari ibintu bigoye. Icya mbere ugomba kuba uzi balance iriho kuko uraza gukenera kuyishyiramo. Hano dufiteho 9.54. Icyo ukora, uraza hano handitse transfer uhakore. Nyuma yo gukora transfer urahitamo aho amafaranga ari buve. Hano hambere nicyo bakwereka bwa mbere, from naho ari buturuke. Twabibonye ko ari buturuke kuri spot, ntago ari ngombwa kubihindura. To naho turi buyohereze, ubwo ni kuri funding, naho ntago cyo turi buhindure. Hano duhitemo ibyo twohereza ibyo ari byo. Hano urabona ko hariho no amount available to transfer, please select another coin. Ibi bishatse kuvuga yuko nta bitcoins ziriho zihagije zo gutransfer, kubera ko dufiteho USDT. Niyo mpamvu turi bukoreho gutya, ukayahitamo USDT hano ngiyi. Hano urahita unabona ko balance dufiteho niyo, ukayikoraho. Hano niho urahita ubona ko available hahise hagaragara ko ari 9.543. Ushobora kuza hano, ubwo ni nayo maximum. Ushobora kuza ugahita ukora hano hari max, bagahita bayandikamo yose. Uze ngo yangaya niyo ubu wemeje ko ugiye gutransfer. Ukeneye kohereza make kuri yo utiriwe wandika ukora hano kuri max, ushobora guhita ukora hano ukandikamo amount cya amafaranga ushaka kohereza uko angana, ubundi ugahita ukora hano handitse confirm transfer. Aha niho nkoze transfer successful. Bivuze ngo noneho hano kuri spot hasigaraho 0.000 kubera ko nakoze max yose nayajyanye. Ahubwo nituza hano muri funding niho turi bute dusanga 9.6. Twibuka ko hano kuri overview n'ubundi ho babitwereka byose, urabona ko hose hahise hazaho funding 9.6, kuri spot ni 0, nta kintu na kimwe kiriho. Hanyuma rero iki ni icya mbere, reka turebe uburyo ukora seri. Noneho nujya gukora seri, tugiye gukora seri dukoresheje P2P. Uraza hano kuri home, hariya hari muri wallet kugira ngo turebe ariho.
tunayashyire kuri spot ubundi dukore sale. Hano tugiye gukora sale, ushobora gukora sale mu buryo butandukanye. Ushobora gukora sale ukoresheje credit cyangwa ushobora gukoresha credit cyangwa debit card mu kukuraho ari amafaranga. Cyangwa gukoresha peer-to-peer trading ariho ushobora kuzamo bank transfer, PayPal, Revolut, mobile money n'ibindi byinshi cyane. Uraza hano kuri peer-to-peer twe niyo tugiye gukoresha. Uhakore urahita ugera kuri no page. Hano urabanza uhitemo urukeneye kugura cyangwa kugurisha. Kubera ko twe dukeneye kugurisha, turaza hano handitse sale hano hejuru. Uhakore utegereze ko haza ababaya, ubwo nabagura ko twe tukeneye kugurisha. Hanyuma urabona ko hano bari kutwereka ababaya bagiye batandukanye ariko n'amafaranga bakira atandukanye. Urugero nk'uyu wa mbere urabona ko afata hagati y'amafaranga 100,000 n'ibihumbi 633 n'amafaranga 632 na 338. Nani yashobora kugura? Ushobora gusclorium ugasanga nta muntu n'umwe uri bugufate y'amafaranga y'amadolari 9 kubera ko ni make. Urabona ko abenshi bari hejuru. Cyakora nk'uyu ahera ku 200,000. Ariko kugira ngo bitworohere, ushobora guhituza hano hejuru handitse amount. Ugahitamo amount ushaka. Urugero dusettingemo nk'ibihumbi 900 kuko ni nabyo tugiye kugurisha. Turetse ubona abantu bose bari muri range y'ibihumbi 900. Nkanga hari abangaba, hari nk'uyu nguyu King David, ni umutrader rwose ukunze kuba ari active cyane, niko navuga. Kandi ubona ko anatanga amafaranga menshi 1,052,000 mu gihe abandi byibura ari munsi y'igihumbi. Kandi ikindi akoresha mobile money ndetse akanakoresha bank transfer nk'uko muri kubibona hano. Bivuze ngo tugiye kugurisha USDT. Urebe kano kantu k'umutuku ko kari kugenda, n'ibyo ndi kuvuga. Ugiye gukora sale no kugurisha USDT byibura range y'ibihumbi 900 hafi aho ngaho, tukaza kubona Rwandan francs hano hejuru. Hano hejuru naho ubaye udafitemo ino RWF ibisobanuye Rwandan francs, urahakora ukabihindura. Available currency, urabona ko harimo currency nyinshi kubera ko twe dukeneye amafaranga y'amanyarwanda, niyo mpamvu twahisemo Rwandan francs, nawe urayihitamo. Ubonye rero nk'uyu nguyu utanga menshi, niwe uhita uhitamo ugakora sale. Se ngo ninkora sale waraba ari bugure. Aha, tugeze kuri page hano noneho. Iyi niyo limit ashobora gufata, ubwo ni amakeya ndetse na menshi ya ashobora kugura kuko twe turimo turagurisha. Hano ni buy fiat cyangwa buy crypto, kubera ko twe USDT ni crypto, urarekera hano muri buy crypto, ni nayo birimo by default. Hano inter quantity ni quantity y'amafaranga ushaka kubikuza. Balance mfite 9,559. Ushobora guhita ukora hano handitse all cyangwa se ukabyandika, byose birashoboka. Hanyuma hano bahita bakwereka amafaranga uri buhabwe, ni amafaranga 10,808. Hano urahitamo payment method uri bukoreshe. Payment method ngende nshyizemo payment method zitandukanye, gusa ubaye ntayo ufiteho ushobora kujya hano handitse add mobile money number ugashyiramo nimero yawe, cyangwa se add bank transfer ugahitamo account yawe. Kubera ko ngiye nazihisemo hano ebyiri, ndahitamo imwe muri zo. Reka mpitemo nk'iyi bank. Bank account yanjye ya bank Equity bank urayibona hano. Ukeneye no kundemera rwose konti yanjye ngi hano urayibonye. Hanyuma urabona ko hano handitseho sell with zero fee. Binance ugiye guseringa hano kuri peer-to-peer ntago bakata. Kuba customers ubwo n'abakiriya bari bugure cyangwa bakagurisha ntago bakata, ahubwo ugurisha uyu nguyu ngiye kuzihaniwe uri bari bukate. Ngiye nta kintu na kimwe bambaza, ahubwo bakibaza ugura n'ugurisha. Ndetse n'ugerageje kubikora ngo yishyuze barabimubaza, Binance irabimuhanira ntago byemewe kuba washyiraho amafaranga yo gukata mu gihe umukiriya wawe arimo arakata, arimo aragura. Aya ngaya yanditse hano niyo bagomba kukoherereza yuzuye neza, ubundi ukabona kuri leasing nk'uko turi bubyerekane. 10,088 nk'uko murimo kubibona. Bakavuga ngo usome neza ibi witonze. Payment window iza mu minota 15 urategereza. Nickname y'ugurisha ni King David 11. Payment method akoresha mobile money ndetse na banke. Twe hano twahisemo banke n'ubundi, ibi nibyo bari kukwereka. Ubundi ugahita ukora hano handitse sell with zero fee mu magambo y'umutuku. Urahakora utegerezeho gatoya. Hano barahita bakwereka page y'ibyakozwe nyuma yo kohereza biriya, ubundi utegereze ko ugura
uyu ngo King David ari wite asubiza akakohereza amafaranga yamara kohereza amafaranga tugiye dukora hano kuri payment received. Witondere bino bintu igihe cyose uri muragurisha cyangwa ugura kuri Binance, cyane cyane ubwo ni mu kugurisha coins kuri Binance. Ugomba kumakinga sure ko wakoze payment received kuri kano ka option ko hasi hano. Turaza kwerekana uburyo ubikora amafaranga amaze kongeraho. Amafaranga akikugeraho ugomba guhita wemeza ko amafaranga wayabonye kugira ngo bakonfirme neza. Ibi ngibi nibyo bakwereka utegereje uriya muguzi, kuko hano baba bagushyiriyeho amasaha. Bakubwiye ko expect to receive payment mu minota 15. Aba yarashyizemo ko mu minota 15 aba yamaze kwishyura. Uwo urategereza iminota nishira, hari n'igihe yishyura mbere itarashira, ugahita ukonfirma n'igihe ashobora kwishyura iyo minota itinzeho, ariko urategereza n'ubundi hano coins ziba zitaragenda ubu utaraziririzinga. Reka rero dukomeze utegereze kino gihe baduhaye uko kigenda kigabanuka. Dite tugaruka noneho tubereka yuko amafaranga yatugezeho, ndetse tuite tunabereka uburyo uri rizinga. Yes, anga hano niho urabona ko amafaranga arahageze. Urabona ko amafaranga arahageze, noneho ushobora gukora payment received, twemeza ko amafaranga yaje. Hano ko message ng'ibihumbi 188 hari na message ya Binance ivuga ko byaje, urahita uzukore hano kuri payment received. Wemeze hano ko wakiriye amafaranga yose, ko niba harimo ikibazo umubaya ntacyo uzavugana nawe, ubundi ukore hano confirm. Hano baragusaba kohereza code kuri nimero ya telefone yawe, uhakore utegereze code ze y'imibare bari buguhe, ubundi uyandikemo hano hejuru. Code ngiraje 99 0 2 7 1, ubundi uhitukora hano handitse submit. Ahangaha uraba wemeje ko amafaranga yaje, ahangaha uhita ubona ko amafaranga yaje kabisa, yageze kuri konti, ubundi uhitukora done, ubu kugurisha birarangiye. Hanyuma duhite tureba kuri konti yacu. Yes, urabona ko order completed. Ujana kuri chati, na ushobora gucatingira n'umubaya. Hano ubona ko yaranditse ko hari kuri WhatsApp iki ko byanabaye noneho. Hano ushobora guhita umusubiza ati I have confirmed you end. Or I have released USDT. Uri murachata n'umubaya direct, ukabona yuko ibintu byatunganye neza. Hanyuma uramutse kugarutse hano muri account, uraza gusanga nta mafaranga kirimo. Risk notice akanka igihe cyose uzajya ukabona wemeza nyine ko ibyo urimo ari byo, undi ugakora confirm. Ntabwo ari ibintu bikaze cyangwa se ukanagakuramo hari bwa closinga. Ya tugarutse, reka dusubire inyuma, kigarukire hano kuri wallet kugira ngo turebe kuri wallet ukuntu bihagaze. Uraza gutusanga skemo 0 n'ibice 0000, tuno dusigayemo dukiya nyine twerekana ko oda yarangiye, tayari ibintu byamaze gutungana twagurishije. Iyi ari video rero yerekana kugurisha ndetse no gutransferring uvana nko kuri funding ushyira muri spot, ndetse na spot kuri funding ni kuri yabikorwa. Niba mubona mubishyigikiye, n'izindi video ziracyari zigisha neza kuri iyi application ya Binance, kugeza ubwo twanabigisha no gutradingira ukaba wakorera amafaranga menshi cyane muri trading. Turabashimira rero twabanye. Ni Robert muri Star Technology, mwari kumwe naho butaha.